kugira ngo n'umukobwa ari tumugeraho habe nta kibazo. Ari Irene cyangwa se ari Liliane, nibyo tubona neza yuko tugiye kubashyingirana, ariko ni mwebwe muzi imyitwarire yabo. Nta kibabuza, nta kibarogoya kugira ngo babashe gusezerana, tubashe kubashyingira. Ese mu ruhande rw'umukobwa ibyasabwaga byose byaratanzwe? Niba hari uhari natubwira ati nta kibazo cyangwa se kirahari. Wamuhaye akavuga cyane frere. Nari mvuze ngo ku ruhare rw'umukobwa nta kibazo cyababuza kuba babana. Tuba dufite impungenge z'umukobwa, naho umugabo we wapi, nta kibazo. Umugabo we rwose nta kibazo, ariko ntagiye kuvuga rangaje yindi ngo ni imfizi. Ariko aho ngaho niho nari mfite ubwoba bw'umukobwa. Noneho niba ari byo ni amahoro rero. None rero muri aka kanya nabazaga mwene data Irene Murindahabi, tuvuze ko nta kibazo ku mukobwa, ubwo dufite uburenganzira rero. Ubwo rero nabazaga itorero nta kibazo kuri aba bombi. Hari impamvu y'idorero. Wala ubwo nguko mwavuze rwose. Turihutisha, nimuzane alliance, impeta. Yego. Bati yawe. Hanyuma Irene afashe impeta, hanyuma agiye kuyambika Liliane. Noneho rero arayifashe, muhereza noneho rero niba ari ibyo, hari amagambo mugomba kuvuga, nagiye kubabwira ngo musubiremo, ariko mwebwe murajijutse, mushobora kugira icyo muvuga. Wowe Nikuze Liliane wambitse iyi mpeta imbere y'itorero ndetse n'imbere y'Imana nk'ikimenyetso cyo kuzagukunda mu bihe byose, waba uri muzima cyangwa se urwaye, mu bihe bibi cyangwa se mu bihe byiza, nzakora ibishoboka nkubere umugabo muzima. Amen. Amen. Ntabwo nagusezeranya ibyo ntabasha, ariko Kristo mufite nk'umufasha, kuko nukumpaye nk'umugore. Imana iguhe umugisha. Amen. Liliane nawe afashe impeta alliance, agiye kuyambika Irene.
yitwa Irene Murindahabi. Nkwibutse. Njyewe Liliane Nikuze mwambitse impeta nk'ikimenyetso cy'urukundo imbere y'itorero, imbere y'Imana, imbere y'abashumba. Ndagusezeranya ko nzagukunda mu bihe byose Kristo azabimfashamo. Ese ugira ngo ibyo ntibihagije? Muhane noneho ibiganza. Gwite Theo, Pastor Theo yigire hino. Muhagaze najya. Uwiteka Mana isumba byose, Data wera uri mu ijuru, twongeye guhimbaza izina ryawe muri kano kanya. Turagusaba kujya gukomeza kudufasha muri rugendo rugana mu ijuru. Ndakwereka Data buja mwami umugaragu wawe n'umuja wawe. Mwami, iri jambo niwe warivuze ku itangiriro mu gihe waremaga, none n'uyu munsi riracyafite agaciro. Uhimbazwe mwami. Ibindi bishobora kurangira, iby'abantu bikarangira, ibifite itangiro bifite n'iherezo, ariko wowe mwami ijambo ryawe rihoraho iteka ryose. Urakoze mwami. Mwami nkweretse umugaragu wawe n'umuja wawe. Mwami Liliane na Irene urabaza urasobanukiwe. Bemerere mwami kugira ngo uru rugendo batangiye bagendane nawe. Turabasabira mwami kugira ngo bahe umugisha, ubahe urubyaro mwami. Niba ari ngombwa dutegereje kugaruka kwawe bigatinda, bazagere no ku buvivi. Urakoze mwami. Niyo mpamvu Data buja mwami nk'umugaragu wawe, nk'abagaragu bawe turagutumye, n'ukuri imbaraga zawe zigende aho batuye, zigende aho bagenda hose, zibazenguruke, zibakize imbaraga z'umwanzi, kuko umwanzi Satani ntabwo aba yishimye. Mwami urakoze. Urakoze mwami. Mwami mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, uyu munsi wa none, iyi saha iri tariki, wowe Irene uhawe uburenganzira bwo kubera umugabo mushiki wacu Liliane. Mu izina rya Yesu Kristo, Liliane iyi tariki y'umunota uhawe uburenganzira n'itorero, ariko mu izina ry'umwami wacu ariwe mugaba wacu, mu izina rya Yesu Kristo uhawe uburenganzira bwo kubera umugore mwene Data Irene Murindahabi. Urakoze mwami kubw'ubuntu bwawe, urakoze kubw'imbabazi zawe, ijambo ryawe riragahoraho iteka ryose. Haleluya, amena. Irene ntabwo yashatse kunyura mu nzira ya bugufi. Liliane ntiyashatse kunyura mu nzira ya bugufi, ariko ngo uwihanganye ni ukuri agomba kubona ibikomeye. Haleluya, urakoze mwami. Bikozwe mu izina ry'umwami Yesu Kristo, amen. Shima fre. Turacyari imbere yawe mucunguzi muzima, Mana ishobora byose, tugushimira ibyo ukoze muri aka kanya. Ni wowe utanga umugisha, unyuze mu mugaragu wawe. Ijambo ryawe riratubwira ngo tugisaba tumenye ko ibyo dusabye tubihawe. None mwami nk'itorero mwami unyuriye mu bakozi bawe, duhamagaye ijuru, ingo tujya tubona ziterwa, rumajije guhama kuko rwubakiwe kuri wowe, ariko emera dufunge nk'uko ijambo ryawe rivuga.
waravuze ngo icyo tuzasaba cyose turi mu isi uri Imana iri mu ijuru uzagikora tugisabye mu izina ryawe. None amadayimoni aho yahagurukira hariho hose ateye uyu muryango azasanga arinzwe nawe mu izina ryawe Yesu Kristo, yaba umugabo yaba umugore barindwe nawe mu izina ryawe Yesu Kristo, kandi ntibazagira icyo bakena, babone ubukungu ni nkuko Dawidi yavuze, ntibazasabirize ahubwo bazabona ibyo batanga, babe umugisha ku muryango yabo umwe ku wundi, kandi babe umugisha ku gihugu, babe n'umugisha ku itorero. Urakoze ukora ibirenze ibyo, uha umugisha mwami umuryango wabo, urugo rwabo mwami, kuzageza iteka n'iteka, kandi nuza vuba ubahe iherezo ryiza, nutinda ubahe iherezo ryiza, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Mu gihe abaririmbyi baririmba arazamura ivoile arebe neza, hanyuma abashe kumuhobera nanone atitangiriye, aramuhobera atitangiriye, adatinya abantu, atagira gute, nk'umuntu we byarangiye nyine, babonye uburenganzira bwose. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, kweli siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu Bwana wetu, ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. umwami Yesu Yakoze ibikomeye, sinzi uko nabivuga, yewe sinzi uko nabivuga, sinzi uko nabivuga. Yakoze ibikomeye, sinzi uko nabivuga. Yakoze ibikomeye, umwami mwiza, yakoze ibikomeye, sinzi uko nabivuga. nibyo Sinzi uko nabivuga, nibyo sinzi uko nabivuga. Yakoze ibikomeye, sinzi uko nabivuga. Yakoze ibikomeye. Jésus Christ est mon chef. Je n'ai manqué de rien. Jésus Christ est mon chef. Je n'ai manqué de rien. Nous chantons Alléluia, Alléluia, Alléluia. Oh, je n'ai manqué de rien. Alléluia, je n'ai manqué. Oh, Imana yo gushima we, Imana yo gushima we. Oh, Imana imbaraga turaguhimbaza, Imana y'umukiza, Imana yo gushima we. Yesu ukora ibitangaza, turagushima
mwene data turatsinze Eric ndetse na mushiki wacu afite amazina menshi hari iryo twenda kwitiranwa Irumva Sengiyumva hari na Divine na Ange ariko tugiye kubaza utanga mushiki wacu Ange Divine nta kibazo navuze ko umugabo nta problem agire umuntu umwe mu muryango we wa Ange Divine dutanze uburenganzira nta kibazo bamusezeranya. Amen, amen, amen. None twihuse mwene data Eric waramukunze mushiki wacu Ange ni byiza Divine none imbere ntabwo dusubiramo ko twavuze mbere oya biterwa na inspiration biterwa n'intuzo byose ni kimwe cyangwa ni isengesho none imbere y'amategeko waravuze uti ndamwemeye ngira gutya burasinya n'ibiki ariko hano ni imbere y'Imana bizongera bigaruke umunsi washatse kumukwepa cyangwa se yashatse kugukwepa none rero urabazwa iki kintu